Ariko reka nkubaze akantu kamwe: niba atari ukumvuna, ushaka iyihe modoka? Ushaka iyihe modoka? Ko imodoka ari nziza cyane. Ndaza kujyana muri boot, ndaza kukwereka muri moteri ye, ndaza kukwereka ubwiza bw'iyi modoka. Yirebe neza, uyitegereze. Iyi modoka irashaka amafaranga make, irashaka amafaranga make. Brashari Nigena Emmanuel, uwo ni wenge we bakwita. Dukurikiye Brashari TV aka kanya, ukaba ugiye kubona imodoka nziza idasanzwe ku isoko. Wagiye ubona imodoka nyinshi kuri Brashari TV, ubona Altis, ubona Yaris Sedan, ubona Cross Sport, ubona RAV4 Mufundi, ubona Gikumi, ubona imodoka za miliyoni 3, 5. Nkwereka imodoka za miliyoni 1, 2, wikoza hirya uriryagagura ngo urabona ngo icyakubwira ngo miliyoni 1 ngo nta modoka ushobora kuba wabona. Nkwibutsa ko nta gicucu gitunga miliyoni. Guhera ku mafaranga miliyoni 1 y'amanyarwanda kuzamuraho gato cyane, kuri Brashari TV ubasha kuba wabona imodoka nziza, imodoka izahora mu ntekerezo zawe. Mboneraho gusuza Brashari mwese ahantu muherereye hose, mwe mukurikira Brashari TV, mwe mukurikira buri publicité ntereka ku isoko buri munsi, mwe muvuga ati: "Brashari TV turakwemera, Brashari TV hejuru hejuru hejuru." Ni ukuri muri inshuti magara, mbakunda kurusha uko mu nkunda. Dutangira tugendana, nakuzana ivatiri nziza y'agatangaza, imodoka ishobora kugucika aho kwishima ukarira ndetse ukawarira nayo kwarika. Irashaka amafaranga make. Turaza kugendana, ndaza kwereka ubwiza bw'iyi modoka ku buryo tuza gutandukana umeze neza cyane, wumva wishimye, uvuga ati: "Nanjye ngiye kuri konte, ngiye kubikuza amafaranga nigurire iyi modoka." Wayibonye, yitegereze neza, ntize kuba yagucika. Niba ufite amafaranga ateretse neza, niba ufite amafaranga wateganyije kuzagura imodoka izakugira akamaro, imodoka itazagusaza, tugendane akantu ku kandi, nkwereke neza. Uraza kumva byinshi amatwi yawe atigeze yumva, uraza kubona byinshi kuri iyi modoka amaso yawe atigize abona. Tugendane, wayibonye neza, urabona ko ni imodoka ikiri nshyashya. Reba, umva inzugi zayo, urimo urazumva? Ah? Kurikira neza tugendane, wayibonye, ukurikiye neza. Ngiye kwereka iyi modoka, ubundi tuze gutandukana wumva umeze neza cyane. Akantu kandi, ndaza kukwereka muri moteri, ndaza kujya muri boot, ndaza kubwira igiciro, hanyuma tuze kuba twatanye. Iyi modoka ni nziza cyane, muvandimwe wanjye, nshuti magara. Iyi modoka irashaka amafaranga make cyane. Izi modoka murazizi, ha, murazizi. Izi modoka ntabwo zigurwa n'abantu bafite udufaranga miliyoni 5, reka. Izi vatiri ntabwo zigurwa n'umuntu ufite miliyoni 8, wapi. Niba uri kubara amafaranga miliyoni 8, kuraho, iyi modoka ntayo uri bubone. Ndabizi ukunda ibyiza, ntayo uri bubone. Niba uri gutekereza ngo imodoka ndayigura amafaranga miliyoni 9, wapi, kuraho. Niba ushaka kuvuga ngo uraza kuyigura miliyoni 10, kuraho, ntayo baguha. Ukurikire neza cyane, bereke neza hano muri salon, ntayo ubona. Niba wateganyije amafaranga miliyoni 9, ntayo uza kuba wabona rwose. Ibyo ndabikubwiye, sezera. Ndabizi ibyiza urabikunda, ukunda ibyiza kurushaho. Ubwo uhita uvuga ngo miliyoni 10 na 500, ngo ngiye kwita nyigura kuri Brashari TV. Nababwiye ko turanguza imodoka, dutangira imodoka ku kiranguzo, ariko ntayo uri bubone. Iyi modoka ni nziza cyane, ni nshya, ni nshya n'ubushyashya bwayo, ifite ubushya, ifite ubushya. Iyi modoka ntayo uri bubone niba ufite miliyoni 11. Ariko ubundi ko nakomeza kujya nzamura amafaranga gahoro gahoro, ubundi iyi modoka irashaka amafaranga angahe koko? Irashaka amafaranga angahe? Ni angahe iyi modoka ishaka? Ndakubwira iyi modoka, ndakubwira ubwiza bw'iyi modoka, hanyuma nze kuba nakubwira igiciro cyayo, ubundi tuze kuba twatandukana wumva umeze neza. Reba, reba, reba imodoka ifite ubushyashya, reba plafond yayo. Imodoka imaze igihe kingana ukwezi kumwe n'igice isohotse, ifite na contrôle na assurance bizarangira umwaka utaha. Aha kuri Brashari TV niho tuguhereza imodoka ukaryama ugasinzira, umutima wawe ugatuza ugatekana. Reba, reba imodoka, reba utumodoka, reba ubwiza bw'imodoka, muvandimwe wanjye, nshuti magara. Reba, uyitegereze neza, do ifite plafond nziza. Iyi modoka ni nshya, bereke, bereka, do urabibona do reba, bereka akantu ku kandi. Reba, iyi modoka ifite ubushyashya. Ahangaha ushobora gushyira ibyangombwa hano inyuma we bagutwaye. Iyi modoka ni iy'umuryango. Reba, iyi modoka irasa neza. Kandi ikindi cyiza, izi modoka zirakomera cyane. Iyi modoka irakomera cyane. Ariko reka nkubaze akantu kamwe: niba atari ukumvuna, ushaka iyihe modoka? Ushaka iyihe modoka, ko imodoka ari nziza cyane? Ndaza kujyana muri boot, ndaza kukwereka muri moteri ye, ndaza kukwereka ubwiza bw'iyi modoka. Yirebe neza, uyitegereze. Iyi modoka irashaka amafaranga make, irashaka amafaranga make. Iyi modoka irashaka amafaranga 13,400,000 ya, 13,500,000. Ni ukuvuga ngo 13,500,000 urabasha kwegukana iyi modoka y'agatangaza, imodoka ikiri nshyashya, imodoka ushobora kuzaguruka ukavuga ati: "Nanjye nagura imodoka kuri Burasha TV." Ukavuga ngo: "Nanjye mfite ikintu nakuye kuri Burasha TV." Ntabwo ari ukwirwa ndeba imodoka baba bateretse kuri Burasha TV, eh? Oya, ntabwo ari ukwirwa ndeba imodoka baba batetse kuri Burasha TV, ahubwo nanjye ndashaka imodoka nziza, ndashaka kuyigura kuri iyi Burasha TV. Ndashaka imodoka nziza itazansaza, ndashaka imodoka itazantesha umutwe. Yirebe neza, uyitegereze neza, uraza kubona ubwiza bw'iyi modoka, uraza kubona imodoka itazigera igusaza na gato. Urimo uragenda uyibona neza cyane. Reba, urabona hano inyuma ukuntu hameze, ifite ubushyashya bwayo. Wayibonye? Bayita Grandeur. Wayibonye? Reba izina ryayo, banza urebe Grandeur. Iyi modoka ni nziza. Kugura iyi modoka ni nko gutoragura. Niba ushaka imodoka nziza nshyashya, imodoka y'umuturika, imodoka y'abajejetafaranga, uraza kuba wagura iyi modoka nziza cyane. Ngira ngo wayibonye neza ukuntu imeze. Urabibona hano hose ukuntu hameze, iracyari nshyashya. Reba imodoka, dore utumodoka, yirebe neza. Urabona ko inzugi zayo zimeze, eh? Urayibona neza do, urayibona neza do, nta mekanike irimo do, ibintu byose biri ku murongo. Urabona ko yamba amapine mashyashya, urabona ko amapine ifite ni mashyashya. Urabona ko ifite ijanti ryiza cyane, wayibona zigato, urayibona neza. Urabona ukuntu imeze neza cyane do, inzugi zayo zimeze neza cyane. Ndashaka gukomeza kugenda nkwereka iyi modoka ku buryo tuza kuba twatandukana wamaze gufata umwanzuro wo kugura iyi modoka, eh? Turaza gutandukana wamaze gufata umwanzuro wo kugura iyi modoka. Tugiye kujya muri moteri, hanyuma nkwereke muri moteri hayo ukuntu hameze, eh? Urumva mbanze nkwereke muri moteri hayo ukuntu hameze. Urabona kuri moteri ukuntu hameze, urabona do. Bereka hano muri moteri, ubabanze barebe ubwiza bw'iyi modoka, hanyuma duhite dukomeza. Ikindi ni ufite imodoka ugurisha, ukaba ushaka amafaranga ku buryo bwihuse cyane, ukaba ushaka kuyigurisha ku buryo bwihuse cyane, uraza kuri Burasha TV, uraza kuduhamagara kuri 0788497423. Urabona ukuntu imodoka imeze neza cyane. Ngira ngo bamaze kuyibona neza cyane. Irashaka amafaranga make cyane. Bamaze kubona muri moteri ukuntu bimeze, hybrid, urayibona neza cyane. Hanyuma tuze kuba twagendana, iyi modoka ntize kuba yagucika. Niba ushaka imodoka itazagusaza, nta handi hantu uza kuba wayigura, uraza kuba wayigura kuri Brashar TV. Tanga komande, uduhamagare kuri 0788497423. Nizo nimero ubona kuri screen ya Brashar TV. Aha ndagushimiye, twabonye kuri Brashar TV turi gutereka imodoka ku isoko nziza cyane, imodoka y'agatangaza, imodoka izahora mu ntekerezo zawe. Niba ushaka iyi modoka ntize kuba yagucika, kuko uri inshuti magara, kuko uri umuburashari, kuko tubana buri munsi, ndaza kuba nayigura ku giciro kiri hasi cyane. No gukatura turakatura, no gukopa turagukopa. Nk'ibisanzwe, kuri mikoro ni Burashari Nigena Emmanuel. Tuzasurutsa turi gutereka izindi modoka ku isoko. See you, bye bye. Uri inshuti magara, aho ukura Imana izajye igukwira. Bye bye, bye bye.